Inkongi z'umuriro zimaze iminsi zibasiye leta ya California hano muri Amerika, cyane cyane mu mujyi munini wa Los Angeles, zikomeje kubera ihurizo rikomeye iyi leta. Icyumweru kirenzeho gato kirashize ibice birimo ahitwa Hollywood hazwiho kuba abaherwe bafite amazina azwi cyane muri sinema hibasiwe bikomeye. Nubwo bigaragara ko uyu muriro ufite ubukana budasanzwe ndetse bikaba bigoye abo mu nzego z'ubutabazi barimo abawuzimya bafite imbaraga nyinshi zo gushakisha icyatuma ucogora. Kugira ngo usobanukirwe neza n'imbaraga uyu muriro ufite, Ijwi rya Amerika ryasanze ari ngombwa ko tubereka video igaragaza ishusho yose ya mbere na nyuma y'uko uyu muriro waduka mu mujyi wa Los Angeles. Umuyaga mwinshi niwo wabaye intandaro yo gutuma ubukana bwawo burusha imbaraga abashinzwe kuzimya inkongi z'umuriro. Abashinzwe iteganyagihe batanze impuruza ko umuyaga watumye uyu muriro ugorana kuzimya n'ubundi ushobora kwiyongera, bityo bikarushaho kuba bibi. Ubu ahahoze amazu menshi atarakongotse ngo hagaragare imbuga n'ubutayu gusa, haragaragara ibyuma bishinze aho yahoze yubatse. Amazu amaze kubarurwa yakongotse aragera ku bihumbi 10, kandi uko ibintu bigaragara ubu uyu mubare ushobora kugenda wiyongera. Umuriro wibasiye leta ya California washyizwe ku rutonde rwa mbere mu mateka y'umujyi wa Los Angeles ukoze ibintu bihangayikishije kuri uru rugero. Abantu 24 nibo bimaze kumenyekana ko bahitanywe n'uyu muriro, abandi babarirwa mu bihumbi byinshi bavuye aho batuye. Uyu muriro wangije umujyi wa Los Angeles ugahindura ahantu henshi ivu, wangije ahantu hari ubuso bwa kilometero kare 53 cyangwa hegitare 13,750. Urwego rushinzwe amashyamba no kurinda inkongi z'umuriro rwavuze ko umuriro wo mu gace ka Palisade gakora ku nyanja ya Pasifika mu burengerazuba bwa Los Angeles urimo gucogozwa byibuze ku rugero rwa 6% gusa, mu gihe mu gice cyahitwa Eaton kiri mu burasirazuba bw'uwo mujyi ho bikomeje kugorana. Tim Harris Ishimwe, Ijwi rya Amerika. African, and I know, oh yes I know, oh. You are my African, and I know, see I know what I am feeling in my heart and in my soul. Oh, I know that it's a lie, and I know that this lie will surely send from my papa, cause you're the only one that I think I. You are my African queen, and I know that this means that you're the only one that I will say. I give my heart, my love, my body and my body, every other thing you think I need a man who could take anything better than you. Who could you have ever had? Thank you, sacrifice my all, I give it all to you. You are my African queen, you are my African queen. I say you want the kid of my dreams. You take me where I'll never be. You remember I was singing at you. You are my African queen. I say you are the kid of my dreams, and you remind me of a thing, and that is the African queen. Nakurebaga umutima udahari, sinitaye kutuntu utawakundaga, ni wahwemye kunyere ko wankundaga. Uru rukundo nagabiwe binanirwa,
sinifuza gukomeza yenyine urugendo irugitu ari kumwe nakindi nonifuza ijambo ukabona ko nahindutse nabizi ko bikugoye kubona ko nahindutse iyo natsinzwe inkoni zamba ujya iby'agaciro ubimenya bigiye narahindutse ko nahindutseho ko nahindutse mpumuriza mari impungenge ko atari iherezo fata ikiganza dutindane maze nige gukunda awe ukwandaza mwanga undi gukunda kuko ntakiri wa wundi wa kera sinifuza gukomeza nyenyine urugendo rurerure mugitu turi kumwe nakindi nonifuza ijambo ukabona ko nahindutse nabizi ko bikugoye kubona ko nahindutse iyo natsinzwe inkoni zamba ujya iby'agaciro ubimenya bigiye narahindutse ko nahindutseho ko nahindutse nabizi ko bikugoye kubona ko nahindutse iyo natsinzwe inkoni zamba ujya iby'agaciro ubimenya bigiye narahindutse ko nahindutseho ko nahindutse nonifuza ijambo ukabona ko nahindutse nabizi ko bikugoye kubona ko nahindutse iyo natsinzwe inkoni zamba ujya iby'agaciro ubimenya bigiye narahindutse ko nahindutseho And I know what I am feeling in my heart and in my soul. Oh, I know that this is a lie.
And I know that this and I will surely send from my papa. Cause you're the only one that I take heart. You are my African queen. And I know that this means that you're the only one that I will serve. I gave my heart, my love, my body and my body. Every other thing you think ain't that my Fukuti, anything better than you. Fukuti I've ever had, that thing you sacrifice my all, I give it all to you. You are my African queen for me. You are my African queen. I say you want to get on my trees. You take me where I'll never be. You remember I would sing a you are my African queen. I say you want to get on my trees. And you remind me of a thing. And that is the African queen. Nakurebaga umutima udahari sinitaye kutuntu utawakundaga niwahwemye kunyere ko wankundaga uru rukundo nagabiwe binanirwa sinifuza gukomeza yenyine nabiziko bikugoye kubona ko nahindutse iyo natsinzwe cy'inkoni zamba ugira iby'agaciro ubimenya bigiye narahindutse ko nahindutse ko nahindutse mari mungenge ko atari iherezo fata ikiganza dutindane maze nige gukunda awe ukwangaza mwanga mundu gukunda uko ntakiri wa wundi wa kera sinifuza gukomeza inyenyine gendo rure mugitu tari kumwe nagimiki nonifuza ijyamu ukabona ko nahindutse nabiziko bikugoye kubona ko nahindutse iyo natsinzwe cy'inkoni zamba ugira iby'agaciro ubimenya bigiye narahindutse ko nahindutse ko nahindutse nabiziko bikugoye kubona ko nahindutse iyo natsinzwe cy'inkoni zamba ugira iby'agaciro ubimenya bigiye narahindutse ko nahindutse ko nahindutse nagimiki nonifuza
nabiziko bikugoye kubona ko nahindutse iyo natsinzwe inkoni zamba ujya iby'agaciro ubimenya bigiye narahindutse ko nahindutse ko nahindutse baraba twiri ko nahindutse baby unyumva ko nahindutse baraba twiri ko nahindutse yeah ko nahindutse ko nahindutse And I know, see I know what I am feeling in my heart and in my soul. Oh, I know that this is a lie. And I know that this is a lie will surely set from my papa. Cause you're the only one that I think you are my African queen. And I know that this means that you're the only one that I will say. I gave my heart, my love, my body and my body. Every other thing you think who could see anything better than you? Who could you have ever had? Thank you. Sacrifice my all, I give it all to you. You are my African queen. You are my African queen. I say you are the kid of my dreams. You take me where I'll never be. You remember I go ting-a-ling-a-ling. You are my African queen. I say you are the kid of my dreams. And you remind me of a thing, and that is the African beauty. Ujya nakurebaga umutima udahari sinitaye kutuntu utawakundaga niwahwemye kunyereka ko wankundaga uru rukundo nagabiwe ninanirwa sinifuza gukomeza jyenyine urugendo nakindiki nunifuza ijyamo ukabona ko nahindutse nabiziko bikugoye kubona ko nahindutse iyo natsinzwe inkoni zamba ujya iby'agaciro ubimenya bigiye narahindutse ko nahindutse ko nahindutse mpumuriza mari mu ngenge ko atari iherezo fata ikiganza dutindane maze nige gukunda awe ukwangaza mwanga undi ugukunda uko ntakiri wa wundi wa kera sinifuza gukomeza inyenyine uru rugendo rurerure rw'igitu turi kumwe nakindiki nunifuza ijyamo ukabona ko nahindutse nabiziko bikugoye kubona ko nahindutse iyo natsinzwe inkoni zamba ujya ibya
iby'agaciro ubimenya bigiye narahindutse ko nahindutse ko nahindutse nakindiki nunifuza icyampa ukabona ko nahindutse nabizi ko bikugoye kubona ko nahindutse iyo natsinzwe inkoni zamba ujya iby'agaciro ubimenya bigiye narahindutse ko nahindutse ko nahindutse koraba twiri ko nahindutse and I know, see I know what I am feeling in my heart and in my soul. Oh, I know that this is a lie, and I know that this is I will surely say from my papa, cause you're the only one that I think you are my African queen, and I know that this means that you're the only one that I will say. I gave my heart, my love, my body and my money, every other thing you think my Fukoti, anything better than you. Fukoti I've ever had. Thank you. Sacrifice my all, I give it all to you. You are my African queen. You are my African queen. I say you are the kid of my dreams. You take me where I'll never be. You remember I go ting-a-ling-a-ling. You are my African queen. I say you are the kid of my dreams. And you remind me of a thing, and that is the African beauty. Ujya nakurebaga umutima udahari, sinitaye kutuntu duto wakundaga, niwahwemye kunyereka ko wankundaga, uru rukundo nagabiwe ninanigwa, sinifuza gukomeza jyenyine uru rugendo nakindiki nunifuza icyampa ukabona ko nahindutse nabizi ko bikugoye kubona ko nahindutse iyo natsinzwe inkoni zamba. P-Image Studio twongeye kubazanira indi porogaramu nshya mutari musanzwe muzi. Kuri ubu gahunda yo kwiga yagarutse. Rubyiruko rwifuza kwiga amasomo yacu, amarembo aruguruye. P-Image Studio tukwigisha gufata amashusho no kuyatunganya, byitwa filmmaking and video production, graphic and logo design, photography and social media monetization. Si gahunda yo kwiga gusa kandi tunabafitiye serivisi zitandukanye mu ikoranabuhanga. Muri P-Image Studio dufotora kandi tukanakamera amafoto y'ibirori bitandukanye nka bride shower, wedding, baby shower, birthday ndetse n'izindi event zitandukanye. P-Image Studio kandi dufasha abahanzi n'abakinnyi ba filimi n'ibijyanye nabyo
mu gutegura no gufata amashusho y'ibihangano byabo. Tubafasha kandi gufungura no kumonetiza YouTube channel zabo ndetse no kuzamura social media zabo. Bigo by'amashuri, imiryango itegamiye kuri leta, namwe abikorera, izi serivisi zacu zirabareba. Tugufasha gufata no gutunganya filimi documentary y'ibikorwa byawe. Si ibyo gusa kandi abanyeshuri biga multimedia networking tubaha stage ku buryo bworoshye. P-Image Studio mudukeneye dukorera muri Yego Center Rwamagana cyangwa mukaduhamagara kuri nimero 0787320270 cyangwa 0743451642 cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp 0786833331. P-Image Studio, ikoranabuhanga ku isonga.